Hello guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza cyane. Ubu ngubu ibintu byoroshye cyane. Ubu ngubu ubu tuvugana ntabwo itara ari ngombwa ngo ripfe uhite urijugunya, igisubizo cyabonetse. Muri kubona aya matara, aya mapuru muri kubona, harimo mpuru muri kubonamo hagati ifite ikibazo. Iyi mpuru rero ngiye iyi toroshi ndaje nshyire no ku muriro murebe, byarahiye nyine ntabwo byaka. Mwe mwihanganyeho gakeya, ndaje mbereke ukuntu iri tara bari. Hello guys, ngira ngo muri kuribona neza cyane. Tugiye kurishyira he? Hano muri mwaha ngaha muri iyi soki, urebe yuko byaka, sibyo? Muri kubona yuko ntabwo biri kugira gute, birimo byaka, sibyo? Ntabwo ririmo ryaka, ariko mu kanya gatoya ndaje mbereke gatoya uko bikorwa. Hello guys, ubu ngubu ngira ngo muri kuyibona neza cyane. Mukurikire agakino ukuntu kagiye kujya gute, kagiye gukorwa. Ubu twageze mu isi y'ubumenyi. Mwitonde gakeya urebe neza kano kantu muri kubona ndi gukuramo, ukarebe neza hatazagira umuntu uzabyica. Okay, muri kubona yuko ubu ngubu ka kantu kari gafite ikibazo ngakuyeho. Muri kuyibona, murimo murabibona neza cyane. Mwe muretseho gakeya, ndaje mbakubitiremo akandi kantu gatoya, ubundi mwirebe neza, comeka birahita byaka. Ubu ngubu iyi ngiyi ni sudire, iyi ni sudire. Ubu ngubu nkaba ngiye gutyaza kano kuma aka ngaka. Ubu ngubu nyine gafite umuriro bya danje bya danje. Ubu ngubu muri kwibona yuko ibintu byagize gute, ibintu byamaze kujya mu buryo, ibintu byariye neza cyane. Mwibuke kumforowinga kubera yuko ibintu ahangaha ni sawa sawa cyane. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo twageze mu isi y'iki? Y'ubumenyi. Ubumenyi bwanjye rero ngira ngo mubirebe neza cyane. Ubu ngubu urabona ko naje kurikora neza cyane. Ubu tuvugana ngiye guhita nishyira hehe? Muri soki, turebe yuko ryaka. Mwitegereza neza murirebe. Do ubundi kuri comekamo, ariko sinkoremo ntaza gushya. Mwabibonye, ibintu ni wane, ibintu ni terebye. Ubu rero kubera rimwe riraka, ubu nta kindi kintu gisigaye ko riri kwitindimira gutya, ni uko ari urumuri rwinshi cyane. Mbo ngiye guhindura noneho shyireho igipfundikizo cyaryo, nkufatira gutya. So ubu rero ngiye gufata kano gapfundikizo mpite ndipfundikira, noneho murebe ukuntu rigira gute, murebe ukuntu ryaka. Ambo bamaze kumfasha neza nako mise ndipfundikira neza nyine nta kibazo. Ntuzongere gutwikishwa itara ngo ryahiye ngo urajugunya, reka reka, ibintu byaroroshye, ibintu bimeze neza cyane. Mwabibonye ko noneho ibintu byahise bihinduka yare yare. Mwibuke kumforowinga ndetse no kunsharinga. Murakoze cyane, umunsi mwiza cyane, ndabakunda cyane.